Utarinjira aha twararyaga, utarinjira aha twaranywaga, twaranambaraga. Oya, ni akazi. Ni akazi. Umusore, ikindi nakubwiraga. Mureke tuve mu bukene. Si ibi bigoryi iyo biramutse byicaye byiteretse, reba nk'iki ngiki kubitse byiteretse. Ubu byo kunura musheramo. Noneho rero uzi nakuguriye, noneho nakuguriye Colgate z'i Kigali, ubu nizo uzajya wiboroshesha, uri kumva? Nakumbuye sana. Njye nawe mukumira nuko shuri tuzira. Subizi se naguheruka noneho. Ubundi nyoko yagiye. Ubundi uteye iturukayo. Nyoko yagiye. Guma kari we murarana se, njye ndarana nawe. Bareka n'utwawe utagira icyo usita ngutaha. Reka tubanze tuvugane, ndazigutahanira ntuzanire n'indi myenda mishyashya. Muhamagara ahubwo, ndi kumva ari wowe. Nagahamagara ahubwo. Sinumva neza ibitero bya. Sha. Hafi ukajya mu byakura. Agana he? Ca hano usohoke kuri. Icara, si uko babivuze. Cyane cyane akangushyira mu telefone. Ako se bazageza bose mfite iyo muramutse ubwo ngubwo mwumva nta nubwo. Mbere yo kuza ukurura ngo ngiye kunkopanga, ujye bereka akagabo kinjira mu wawe kaze kumva neza. Wowe wazanye umukozi ntiwamupangira ibyo gukora, uzi ko dufite abashyitsi nimugoroba, ntari ndi kumubwira ibyo ari bukore. Ndi kukubwira ibyo ari gukora. Si ibi bigoryi iyo biramutse byicaye byiteretse, reba nk'iki ngiki kubitse byiteretse. Ubu byo kunura musheramo. Nawe ndagutura umusha, reba hano amasaha ageze. Mu kanya muramuvuga ngo murasese ikintu wese washuka. Haguruka ujye koza ibyo. Nubwo wese umurongo ni ikigoryi n'umunyabwenge. Sha haguruka ujye koza ibyo ngo ujye uva mu busu. Reba ubyutse sinapinga mu gitondo cya kare ubwo nta Ibiki si bwo kamera nibwo kameze urimo. Ya kwifotora. Ako narumiwe. Ubu byukuze utura umuntu satani wararanye mu biki. Kuko ahubwo se ntabwo utura satani n'icyo wakoze ubwo mu gitondo. Wese wakoze iki? We wakoze iki? Wajya ukoza birabye ngo ntabwo bireba. Ntabwo maze gukora amasuku mu nzu. Ubu njya nkora amasuku ngaruke nkore n'amasuku. Reba ahantu muba mwicaye ukuntu haba hari. Wahakubuye ariko niba ubona asa nabi. Ako ni ngende umukozi w'ahangaha. Twe turi abakozi bangahe? Ese ntabwo tugomba kugabana imirimo nk'abakobwa mama yabyaye tuba turi muri uru rugo? Abakobwa mama yabyaye. So ni ko twabikoraga. Gushaka. Ajya abwira uriya mugabo wamwiye kariya niko ni akagabo. Ni akagabo usa n'umugabo we. Kamwinjiriye kajya kabikora. Njye reka mbabwire, sibyo nimba cyane cyane akangushyira mu telefone. Ako se bazageza bose mfite iyo muramutse ubwo ngubwo mwumva nta nubwo. Mbere yo kuza ukurura ngo ngiye kunkopanga, ujye bereka akagabo kinjira mu wawe kaze kumva neza. Mama se si nyoko. Ako kariya kagabo yashatse ujye ukabwira kaze kabikora. Wese wagiye ukabivuga nta muntu umugira. Si wose ukumva ubifiteho ikibazo. None se reka nkubaze. Reka nkubaze, sibyo? Nk'ubu ba bahungu banyu birirwa bikata isambu nako wagira ngo muramufite n'isoko mubarangura. Aje agasanga wicaye ahantu hasa gutyo uri umwana w'umukobwa. Harya ubwo yaba akigushyize mu rugo. Wakoze isuku. Wowe se umukobwa wakoze ikibazo. Wakoze. Njye nta n'abantu ngira hano bansura. Wahamagaye mbese kariya kagabo kinjira mu rugo. Yabibwira ko nafata umwe. Se wamuhamagaye nta muntu ugira. Muhamagara ahubwo, ndi kumva ari wowe. Nagahamagara ahubwo. Byaba cyane wowe. Ntabwo narumiwe. Aba bakobwa ubundi muri abakobwa muringirwa abakobwa muri Hamagara kariya kagabo kinjira mu wawe. Asaka nyama si wayibwira no kurwana ko kakubwiza ukuri si ukanyura ukenda Ako se mwabakobwa naho muba mwasakurije mutera induru abantu biryamiye. Umuntu yabuze gukora hano muri runo rugo. Mbona uburenganzira bufite bwo kuza kutubaza icyo turi gupfa, urumva neza. Ntabwo uri papa, ntitubyara nradushinzwe. Mu bintu bikurebye ntabwo tureba. Nimba turi gushwana nk'abavandimwe ngira ngo bikurebe, kumva neza. Umva rero. Wakibura buryo we ntabwo ndi. Wifuza gushyisa. Ako ugira ubwenge barakurashe. Urumva amagambo uri kuvuga. Urukunukira we, urukunukira. Ubundi nyoko yagiye. Ubundi uteye iturukayo. Nyoko yagiye. Guma kari we murarana se, njye ndarana nawe. Nta n'isoni kaza kata. Ubundi nyoko ari he? Ninde barasi bararase weho? Okay. Niba muri kumva mudashobora gutuza. Amagambo yanyu ndayarambiwe, nari niryamye nisinziriye, sibyo? Njyewe niba mwumva mudashaka kumfata nka so. Aha ni iwawe, wumvise neza. Kandi ikindi, waje ahangaha amatafari ariho, inzu iriho, amabati ariho, mu bintu bikorewe n'uburenge se uryamyemo, ari amashuka, ari matera, byose twaca bigoze. Ukumva neza, uza kwinjira mama nta kimwe wazanye, ukumva neza. Ikindi kandi mu bantu ujya umenyera ukajya umenyera, kuko ntubyara ntiwanambyara, sanabyarwa nawe, ukumva neza. Uje ejo bundi wafata n'inzira ukagenda, ukumva neza. Abantu babyara nabi, abantu babyara nabi koko. Mama wawe naje ndi kugira ngo ndebe ko namufasha. Maze no gukureba byonyine ngiye birambangamira, ukumva neza. Mu gihe cyose ukiri muri runo rugo ndabangamiwe cyane, kuko sinyeka yuko na mama wamukurikiyeho, wamukurikiye ibyishimo kuko ushaka kubimuha, ubundi wamukurikiyeho iki? Akagabo nkawe k'amafuti. Sinkwe kugira ikindi kandi weho udutera isoni, udutera ikimwaro, urukumva neza. Kandi nizeye ko ibintu byose ndi kukubwira ko ubyumva neza. Sajya ureka ukareka gukata. Susi ibyo wibuka ko basi twe turi n'abakuru kuri reba ukuntu tuba twatuje ukavuga. Aka kagabo wabona kajya kaza kari kumbwira. Okay, basi ni akagabo turabyumva. Basi wimwubaha ukaba ububaye ko basi ararana na mama mu buriri bumwe. Ubundi asohotse ajya. Ibyo bindi aha. Sinkwiye kubarakarira, muracyari abana, sibyo? Kandi kuba ndi hano si isuku nari mbuze ahandi. Mbere yuko mpura na mama wawe nari mbayeho, sibyo? Kandi n'ubu ndahari. Nuko nanga gutera agahinda, sibyo? Naho ubundi ntagombye kufatira inzira nkagenda. Kandi namuhaye igihango, namwemereye kutazigera mutatira. Ibyo muvuga byose ntawe mukuru, uba ukwiye kubicaza ukababwira. Ntabwo ndi hano kugira ngo ngire ikintu cyanyu cyiza, ndi kumva ndi hano kugira ngo njye namwe dufashanye. Ntabwo ufite akazi, nta ruhare nabishyizemo kugira ngo ukabone. Nose murashaka ngo nzabakorere iki kugira ngo mwumve ko ndi so? Erega kuba umupapa si uko umuntu aba yaramubyara, ni responsibility. Kandi mbitaho uko nshoboye kose. Mama wanyu mumubajije ubu se ngenda aragaruka yishimye, nigendera ngendera naza murabona ibyo mumubwira. Nimubona ibintu muba muri kuvuga, nimubona ibintu muba muri kwibwira, sibyo? Kayisurire kuryama, ariko nizere ko ibyo mbabwiye mubyumvishe, nizere ko mugiye gukora basi ibikenewe. Basi niba mudashaka kugira icyo mukora, induru ibenye. Genda twakumvise. Wa mukobwa uzikorera ishyano n'inkono ishyushye, umunsi baguturumbuye muri uru rugo ukagenda nibwo uzabimenya. Uriya mugabo mama ajya kumuzana yarabitubwiye, twese turemera. Cyangwa radisa icyo mupanga, cyangwa bayipanga tukaba tutabizi. Uburande bukabona napanga ikintu uriya ntabwo kiri kuvuganira, reka gisohoka reka mbibona muko uceceka we. Oya reka nkubwire, mama ajya gushaka uriya mugabo twese twarashize turabyemera, ntiwabyemeye? Umva ubyumva urashize cyane wese maze nkubwire. Oya nanjye nyumva umurashize cyane ni wewe, arasosa muvuganira nyine. Reka maze nkubwire, ibyo abandi bana bo ku ishuri ngo ba papa barabasura ngo njye na papa ngira nsura ngo ubwo ngiye kubona ugiye kunyina aho nyina ari papa. Kuki usanga papa gukiga ku ishuri akana ngo kaza kunsura mu kubera ko yashaka kugusura ku ishuri afite amafaranga n'icyo kujyana akaguha buri kimwe cyose bamwitaga papa, ariko ubu ngubu usoje kwiga kwa telefone biramenyeka nyina wanjye yewe ngombwa muri gupfa terana se wagiye mumbwire muri guterana amagambo ye wabimwibarira ahubwo wewe abe mpasa ko icyo bimwibarira iki se si kosa ubu kabisa byose sawa bite asa n'ingiye byose wowe sawa bite umunsi uriya mugabo azagenda mama tuzamukira nyine umunsi azagenda mama tuzamukira tuzamukira se se wamuzanye wagira ngo wowe mama wawe n'umuhuza azatwibuka mwirambagura be tuzabubireba kuko nta n'ubwoba mugira mwakagombye kumubona asohotse tukaziba kuko ajya kuza hano twese twarabyemeye kandi mama yatubwiye ko umutazava no kubera amagambo yacu tutazamukira wagiye ucishamo kuba. Ntabwo Nyamara amarembo uba ufite nta hantu ujya uturiza. Na papa akiriho ni uko wamwubahukaga. Umva njyewe amateka yanyu ntabwo nyarimo. Icya mbere ni uko ibyo nababwiye mwabyumvise, nako nakubwiye ibyo nta kintu ntambwira ariko mwana. Kuki? Sawa sawa zidutera induru ngo dukubure ngo twoze byombo wese wabikora. Ibaze urugo turimo turi abakobwa batatu ngo kari akagabo ariko kateje ibibazo. Hano umwanda wabaye umwanda wagira ngo bibagira ngo dusigaye ducumbikiye mu ndizi ndobabaye muri mw'uru rugo. Njyewe icya mbere ni uko ibyo nabwiye mwabyumvise, ubwo niba badashaka umukozi ibyo birabareba. Njyewe nigiriye n'umukozi. Ahubwo byiza wamudushakira ko nawe ufite akazi. Mushake mwicare. Mba rero we nkubwire wari uri kwigishwa ngo igihe ubwo burori bwawe budafite 12 turasanga watsimbuye ikirenge. Ahubwo ndagiye. Utaha amajoro saa 6 z'ijoro nk'aho uri nyir'urugo. Ahubwo ndagiye. Ukibivuga ahubwo. Kamubwiza ukuri ndasanga wavuye aho. Ukibivuga ahubwo ukibivuga. Uraba ureba uwo ndi. Ndakuzi. Gavi kamubwire sibyo? Uyu munsi ni uwa mbere n'uwa nyuma mvuganye amagambo angana gutya nawe. Ndasanga watsimbuye ikirenge wagiye kwiruka muri bwa busore. Nakubwiye ngo ngiye mu kirori ngiye kutagenda aka kanya. Nakubwiye wabyumvise simbisubiremo. Wigeze nkaho nshinzwe uri mama. Rwanda basabayeho. Ngo muze ngo mukorope ngo mwose ibyo mwose wabikoze. Stress gusa. Fasili. Meze Fresh. Kuko mbona ukonje se. Ngire gute? Sha sinzi nyine ndi kubona umeze ukuntu. Ariko ndi kubona wagira ngo umeze neza. Akira dusangire. Mfasha. Dusangire ngewe maze kunywa nka litiro 8 z'ikigage none. Ngeze kuri niveau numva yuko yaba ikigage ntikigira ubushobozi bwo umutwe cyajanjaga. Nikigira ubushobozi bwose bwo kumpitana kimpitane. Sindayirana. Ikiguhitana? Maze kunywa litiro 8. Zose? Litiro 8? Zose ufite ibibazo. Si ibihe bibazo wa mugabo. Sha, wishigisha ararusoma wa mugabo we? Habaye iki se? Ni ibisanzwe. Nsigaye mvuga abana bakambwira uko bishakiye. Bakambwira bagatinyuka bakavuga n'amagambo kumbwira. Kuba ntarababyaye ko mbabare nka se. Ariko sinzi impamvu. Singira bikandenga pe. Si. Ntabwo ndi kubyumva neza. Abana bawe. Gusa abana si nk'abanjye ntubazi. Abanjye reka n'ubundi nsa nkaho nababyaye. Erega buriya umugabo ari responsibility. Sibyo se? Kuba rero mama wiwe turakundana, turumvikana, duhuje byose. Ariko iyo mbasigaye gatumye nagiye kiba ikibazo pe. Induru sinaryama nta gahenge bampa. Noneho bageze kuri niveau yo gusiganira gukora akazi ako ariko kose. Urumva? Twibaza. Abana b'abakobwa ndabaza n'umukozi. Abana b'abakobwa nyine ndabuze epfo na ruguru. Gusa umugabo we yumva se. Ibyo bya bindi njye narabikubwiye niko utumva. Ubundi reba ubundi warinze ujya gushaka uriya mugore sinari nabikubwiye. Nawe reba abana bawe. Hari abana batoya warinze ujya kwinjira uriya mugore njye nari nabikubwiye. Reka biragoye. Mba rero mubwire. Ubusanzwe mu rugo ntabwo twari dukwiye kubaza imbere. Abakobwa batatu kandi bakuze bakunze kubyikorera. Ariko nanone Iyi nduru ya buri munsi ndikira. Basi we yazajya anyumva. Oya, ubundi niba rero impamvu wowe uri kwishyiramo ibintu panike wumve ni ibintu byatanje, ariko wemeye umuhungu wagerageza ukamwemerera ukabona ko byahinduka, kandi ndabizi byahinduka. Njyewe n'ubundi ndimo ndasitika ko basi we azajya anyumva agakora amasuku. Hari igihe nzuka nkareba inzu bikaba ngombwa ko njya kwiterera ipasi. Kandi nkubwira uwo muhungu byose arabizi, wenda n'ibyo atabazi wagenda umwerekeye, ariko gabanya kwistresa muvandi rwose. Ikintu nakubwira, gabanya kwistresa. Nta kibazo nyine, niba ari umuntu ugiye cyane abakobwa nabonye biyemera ndumva bari no gufunga umuryango. Uri kumva? Nabumvise. Nk'ubu ikijisho bandera yaba ari hatari. Rero ibibazo genda ushakire uwo mukozi. Umukozi se niba ko nguhereza n'ibyo kunywa nkabona. Oya, nase si ubizi nanjye ndikanyota. Sawa nyine bayi. Sawa ubwo nzabona nyambwiye. Rero niyongereremo nta kibazo. Oya nta kibazo, kandi ukomeze kwihangana ukomere. Nta kibazo. Iwanyu mumeze mutwe. Ubukene buratwishe. Ubukene? Buratwishe nta kazi nta. Umva se, ntumbwire niba rero ahantu tugiye urumva, ndashaka nyine uze kuba n'umuntu muzima witwararitse neza. Ya urumva? Kandi umva se, umushiti wanjye nyine yashakaga umuntu w'umukozi, urukumva ni ukugenda witwararitse n'umwana mwiza, kubyumva se? Ugabanya ibintu biri aho, mbese muri make nta kazi nyine ugiyemo. Oya nta kazi. Umusore ikindi nakubwiraga. Mureke tuve mu bukene. Nta kazi. Okay, sawa we tuzi. Reba kandi ibyawe. Ibikapu bishyira hasi we nta n'icyo uba ufite. Umva rero. Mu bakire. Kuba mu bakire umva ni abakire baranarenze. Ahubwo wowe niwitwararika neza ushobora kukongeza subizi se, ahubwo wowe tuza urumva ngiye kukurangira akazi. Namubwiye ko uri umwana mwiza witonda utagira amafuti, uzambabare ntuzankorere ikosa. Urabyumva akavuki? Oya umva akavuki, mva nkubwire nimba ari n'ibintu bindi waba uzi uzagabanye, sibyo? Sawa nibyo ngiye kora. Urumva nyine ibyo nakubwira, urumva ugomba kugenda witwararitse neza. Uri kuhabona ute? Ujya uri gutangazwa nyine. Umva rero nkubwire, urumva rero wa muhungu wanjye turinjira mu byawe wese tuzi ibyo ntabwo ari ibintu bitangaje. Reba kwidorera kandi usubuye buri mu biki ntabwo uzi kwambara igikapu neza, ambara neza. Urumva rero umva ikintu nanjye kukubwira, urumva amategeko ugomba kugenderaho hano hantu, uri kuyumva neza. Rero inshuti wanjye afite abana bagoye, ariko abo bana nyine ntaho icya mbere ni kuzitwararika neza, gusa abana afite haragoye. Oya ariko tuzaye. Ubu rero ugomba gukoresha disipurine iwanyu. Oya polisi kuba arimo arimo. Umva rero nonse ibyo wa muhungu ntabwo tuzakiranuka. Aje mu kazi Kigali. Urumva hagati aho ahantu uri kumva uteye akavuyo kaho, kumva urusaku rwinshi. Ya wumva ko hatandukanye n'ahandi iwanyu, ahantu hatandukanye n'ahandi uzi. Urabizi dore wirirwa uri kuragira ibyazi si byose dore nkuzanye mu basimuri i Kigali ya vara. Urumva ugomba kwitwararika neza, amafoto uyagabanye, atansiyo yagabanye. Ahantu rero muteze imbere cyane. Ibyo rero ni mpamvu ugomba kutuza, urumva kandi neza, urumva genda uri seri. Ubundi muje gukora cyangwa? Ariko sinyumvira umukobwa, ariko abana b'ubu okay reka nyikubwire, urumva iyo impamvu ariko nawe kubujije mva rati ikintu gituzanye. Njyewe papa yarantumye umukozi. Dore umukozi ni uyu nguyu nari mubazaniye. Wabyumvise? Dore ngo yabasohoye. Wera naje. Basi ibi ni uko. Ese induru yindi Induru kumugeza ngo urumva pe nawe kuko imana ajya kundwaza umutwe nasaze yose. Ndabyumva asa ahubwo amakuru rwose. Abanyakazi. Ahubwo nyine urumva nakwemereye dore Nzongere rwose ngiye naje. None se ni ubanza uze nigera hano tujye tuvugana. None se uyu ni umukozi uzaniye? Yego, uyu mwana n'umugongo. Uyu mwana ni muzima yiga avuye kure nawe urabibona ubundi. Urabizi abantu bahariye iyo babonye ibintu nyine by'i Kigali birabatangaza. We mufate kuriya ariko ni umwana mwiza nta kibazo. Ndabizi uri kumbwira ngo ni umwana mwiza. Reba uko angana we n'abakobwa banjye ukuntu bangana. Urabona nta kibazo kizabamo koko? Wumviraga nta kibazo uzi uri kumubona urabona uyu mwana ni mwiza ngenda ndamuzi neza ndamuzi nta mafuta azigeze kugukorera wowe mwizi nta mafuta azagukorera kandi uyu mwana ni uw'iwacu ndetse n'ikimenyimenyi ni iwabo mama we papa we na bose barasenya. Mbese uriteguye gutangira akazi? None ntabwo mbwira ngiye nishimye. Ugiye uganira nabo bakora. Aya mu nzu. Ndebe basi ko barashaka kugucecekesha basi byonyine. Wakoze rwose. Kose, wowe se uri? Wowe wabuje. Wowe uri? Wowe uri uwa hehe uzabitura Rwanamasa? Wambwiye nicara se nakubwira nicara. Nyiri uruwa. Ndi uwahe? Sinabona ni igiki. Nyiri uruwa hehe? Hariya. Hehe. Hariya. Uri umusazi se? Oya. Uturutse iwacu nanjye. Nyiri uje kuje nyituraho hano habaye iki? Gatabuje n'umwaka ngo ninjiye uri gutangira akazi. Urabizi ko ufite abana b'inkumi ujya kuza rero. Umva se reka nkubwire. Umva se uri inshuti wanjye si ibyo ubyemera. We nyizera ko uwo muzanye azabikora kandi uriya muhungu ndabizi arashoboye. We nta kibazo cye uriya muhungu ngenda abizi arashoboye. Ariko ujya ugira kwizera wenda yego ushobora kuba Uwambere ntimuhuye. Ntimwiboneye. Namubonye. Nase uriya musore azaba. Uriya. Reka uriya mwana aritonda. Se ikibi. N'intebe. Jya mu kazi nyine. Wambaye ko nicara ngo muri ibintu ukuntu bimeze. Icara. Ma, ntabwo bijyanye. Mwarakise mwabyo. Se uturutse hehe? Kavuye ufite n'akiki. Cyo ni igiki. Barambwiye ngo biriya bijyamo abantu nibyo. Mbese uturutse mu iyihe ntara? Ibyo nabi. Uturutse mu iyihe ntara uza gusa? Nabi. Intara Nabi. ya hehe? Ubuzima Nyagatare. Se uri muzima? Ndi muzima. Ndi muzima mbona nambaye ibyenda byacitse ntazongera anatora. Sinumva neza ibitero bya. Uri umusazi, uri umukozi, uri iki? Umwuga mwica muri ibi bintu. Ahubwo wasaze cyangwa umwuga nzakora akazi. Urumva? Baruka. Reka ngende mvugane n'aba bari bakiri hano. Okay. Byibura numve yuko bagerageza kumvikana. Nzagukora nzajya muruka. Uri muzima. Wambaye ibintu byacitse. Ufurire uvuze ibi bigofero wambaye byo. Babuze ingofero yenda nyogokuru na sogokuru mu cyaro. N'umuntu avaze bitagira ishyano. Niko se muzi. Nako karyasi we. Ubu ngubu hano uzashobora. Byarahita kavukiye. Ubu uzashobora. Kavukiye. Ukavukire uzashobora muri uru. Hano nzaza nzakora. Mbona n'akavuyo ufite wagira ngo umusazi uzashobora. Niko mumeze. Niko mumeze buri. Ahubwo se barambwira ngo kuri kino ngino batangira. Ayiwe ndi kubona hano tubuye. Winkora ariko. Sinakwiyemera. Ca hano ukomeza kumenya ibyo n'ibyo kose. Iki ni igiki? Hafi ukajya mu byakunda. Ahagana he? Ca hano usohoke kuri iyi. Babu yagukorera. Abantu bakanakumira umukozi bazanye we. Umusaza arashobora. Oya nta Sawa kandi urakoze. Oya nta kibazo. Madamu ndabizi ko aza kubyishimira. Oya ni ikibazo. Oya nta kibazo. Sawa sawa. Wowe byizere gusa. Wowe umugore wakuzaniye ngenda mwizeye. Azagufasha muri byose nta kibazo. Musore bite? Araka karambiye nabi. Wenda buri n'igikapu se? Ejo nananije gutangira akazi. Kariya karakambi karamutse mbaye mabuja muto. Ako nk'ubwo uwo mwana utinyuka agatuka umusore usa nawe wagiye kunyereka ako kana nkakwereka. Ni umukobwa ni bwoko ki? Kandi bazi umwana w'umukobwa utinyuka umusore nkawe. Ibibazo none se wanyeretse amushinga mu gikapu. Iki gikapu ndakikubikiraho mura nta kibazo. Kuva wabonanye nanjye ibintu byose byakemutse nawe ntibazongera kugutuka. Uzi ko mucara bagurishije ingurube kugira bayimve. None ngo nakubwiye yari isugi none kugira ngo ubimenye. Ariko rwose abanyarwanda murasetsa. Noneho rero tubona ayo mafaranga twe dufite arenze ayo ngayo ni ukuri nta kibazo humura. Zana mubikire wowe utangire akazi nguhemba neza umva. Ko ntabwo nakiguha iki ngiki. Wowe nzajya nguhemba neza urumva ufate amafaranga wongere kuyakora se hari ikibazo utinya umuntu ugukoraho. Babona ngo Abanyakigali sha. Mbere yo gutinya umuntu ugukoraho urumva jya ubanza urebe isura yawe ubone gutinya umuntu ugukora. Erega buriya ntabwo ubizi biterwa n'umuntu uwo ari we. Ariko si ko wibagiwe no gufunga ibipesu. Zana nkwereke, zana nkwereke n'uzane n'agakapu. Igikapu ndakigumanira. Nese urakora akazi n'igikapu. Ushyira ibikapu kwa none. Wakijyanira yose ni mu cyumba. Reka mbanze ngende mpatunganye usange hatunganye. Ntabwo umuntu w'umusore nkawe waza ahantu hadatunganye. Ariko ubundi uriyizi cyangwa uriya mukobwa yagututse uhita wumva witeye icyizere. Mbega umukobwa umva yaranyoherereje imigisha. Zana zana ni wowe nari narabuze. Ubu se uzasubira mu cyaro? Nizere ko udatinyuka kuzasubira mu cyaro. Nyine zana zana nkakubikire. Ntabwo ndi burebemo, ntabwo ndi burebe. Icyo nkeneye ni wowe, naho igikapu cyawe ibyo by'ingurube ni iby'iwanyu mu cyaro. Urumva icyo nkeneye siko mwana narakurebye neza. Uko mwana yaje noneho ubwo ugeze mu rugo rwanjye ngiye kukwambika akahave. Ni wowe ubundi nari nkeneye. Ariko mabuja njyewe ni mabuja urumva ndi umukire mfite amafaranga yose ashoboka. Ese ubundi ufite telefone? Ngaho ngiye kukugurira telefone wezane igikapu mubikire uzanire utwo dukweto. Urabona hari ahantu naringiye ntunganyiriza utwo dukweto uzane iki gikapu wagikorana imirimo. Ariko utinyitse mwese urakorana n'igikapu. Reka nkubwire buriya nubwo by'amafaranga ariko iby'amafaranga tubigabanye dushyiremo n'ubumuntu. Genda uwo muntu ndi umuntu mukuru uranyumva. Bongeye ngo Kigali ngo yanjye ntabwo ndi muri abo. Abo ngabo ni ba bandi b'abakene baba bashaka kugutubura. Nibo amafaranga ndayafite. None wowe umuntu nkeneye ni wowe. Ariko ubundi wirebye. Ikibazo mabuja uravuga unkoraho kandi gukoraho se hari icyo bitwaye. Hari ukuntu dore ndi kubona uriya mukobwa watutse wagira ngo ntiwateye n'ipasi. Hano dufite ipasi urumva mu cyumba cyawe harimo ipasi. Ujya usohoka urumva wateye ipasi uri kunyumva uburyo nzajya gutuma icyo ngutumye ukakinzanira usa neza mu cyumba hose. Bibaye ngombwa oya ni muri salo, ni muri salo nta kibazo. Nazana igikapu iki oya nta kibazo zana oya igikapu ndakigenda iki ngiki. Reka nkubwire ko uri kuntinya uri kubona nuko ari umukire ntabwo ntiyisoza. Uzi se yagiye mu kazi uriya nawe maze ukaba bitangiye kuzana ibya databuje. Yakuzanye mu kazi yakunsunikiye. Ahubwo mbwira nkore se ndabihanagura ugiye kujya izi nkweto rero ngiye gusohokana n'abakire bagenzi banjye ubyumve. Uzihanagure neza iyo uje gutangira akazi. Sinzatwambara neza. Izi se? Izi nizo ushaka? Za zindi z'abasitari zo mu cyaro. Noneho se zagiye kukugurira. We ntabwo uri mu kazi kuko ndabona byose ngiye kubikumenyera. Uje usaba akazi ubundi ariko ubundi. Oya ntugasaba akazi. Maze nicyo mpfa n'abanyacyaro icyaro cyagushizemo kuba wageze aha zana igikapu turabikemura. Iyi ngiyi ni ya ngurube bagushima cyane kandi Siko ntari nabonye ntimbutse. Rwose noneho rwose arankunda kuva atabera umukozi nkawe ubwo harahiye rwose. Afite amahane. Afite amahane ariko nawe acakira abakozi beza cyane. Kujya atazanye ukazana ni wowe wanjye zana. Reka nkubwire ndahita ngutahanye. Reka tubanze tuvugane. Ndazigutahanira ntuzanire n'indi myenda mishyashya kugira ngo ujye uzanira ibi biryo muri saro usa neza. Reka dore wambaye imyenda yo mu cyaro kandi hano ni mu mujyi. Noneho n'aka gakapu kawe ndakugurira kandi nta kindi gikapu cyasimbura iki. Ego uraza kukabona urahita wemera ahubwo reka nkubwire wowe sibyo urumva nkanagurira inkweto vuba unsange muri saro nkubwire ndakubwira ibyo wasigara ukora kugira ngo nsange byatungana. Reba agatambaro hariya uzihanaguze nibwo zicya neza. Yego ubanguke. Yego. Shumeze bite? Meze neza cyane. Nari nakumbuye sana. Njye nawe mukundana no gushwa subizi se naguheruka none mba ngukumbuye ku buryo utabyumva. Sha rero nyine nahise ikibazo kinkomereye gikomeye cyane. Kimeze gute se kandi? Maze iminsi ibiri naryamye si ukuvuga ngo mfana amaso y'inyuze. Byagenze bite? Ni ukuvuga ngo hari ahanini hari abahungu benshi cyane bashaka kuduteranya amagambo twemba hirya hino. Avuga iki? Nyine bashaka guteranya kuvuga ko nyine bashaka gutandukanya njye nawe njye nyine badufitiye ishyari urukundo rwanjye nawe. Ibyo tujye tubareka nawe ushaka kuduteranya nyine. Ikibazo nyine waje wambaye neza ko. Merci. Wambaye ka gapira nkunda. Ni ukuvuga nyine sinzi ikintu wakora. Ndabizi nyine urankunda tu sibyo? Cyane. Kandi nanjye ndagukunda. Gerageza umfashe wirinde amapingu sibyo? Ntabwo nakumva amabwire. Niyo hagira umukobwa uzambwira ko sha mukundana, abizi ko ntapfa kubyemera. Kavuki! Nsange ngo yitwa Kavukire. Kavuki! Karame mawe! Kavuki nzanira amazi yo kunywa inyota iranyishe. Ntabwo uba ugiye mu bishyira. Banguka! Turashize! Kavuki! Aya ntabwo nakweretse ko ugomba gufata ikirahure mu kabati. Reba iki gikombe ni ukuri kwimana. Ijerekani se? Ijerekani muri salo? Mucyane ko turi urabona mabuja uriya. Kavuki, jya ugenda urikumva ufata ikirahure mu kabati iruhande rwacyo hateretse icupa rya jibu urumva ufungure ubundi ushyiremo amazi unzanire. Ijerekani! Ntabwo uri bumwe se? Kabuki noneho ariko ubwari wowe nta kibazo. Bwari wowe ndayanga. Mba wicaye aho ngaho uzumbwire. Mu cyaro no kumubigenza. Tereka hirya aho utayintereka. Uzanye niyuzuye. Mutumye amazi yo guteka Kavuki. Azanga tunazishoje. Kavuki. Cya gikapu cyagifite mu ntoki. Kavuki ko nakweretse icyumba cyawe. Ntagushaka nkakugezayo mbabarira umbwire iki gikapu kizanye muri saro kugira ute. Ndagikunda. Nese wakagikunda wahagira hari umuntu winjira mu cyumba cyawe. Ikira cyumba cyawe urumva. Bari abakobwa banje bagira ibyumba byabo kira cyumba cyawe. Usibye wowe nanjye mabuja. Nitwe twemerewe kukinjira. Uri kunyumva? Igikapu cyo kirekera mu cyumba ahubwo reka mubwire. Ujye ufata rurabo uzi gufunga iserire mu cyaro ngo ntabyo munzi. Uzi gufunze nimba ufite ikibazo cy'igikapu cyawe. Oya nigenda na gutya paka. Kavuki n'abashyitsi nibaza uzazana igikapu muri salo. Cyokoze cyo nabonye cyo nakubonye uzi guteka. Yewe ushiririze. Ariko iki gikapu ni ukuri kirambangamiye. Cyane uteka ibijumba mu rugo bakavuga cyaze iyo biteka. None ibishyimbo. Kavuki basanga ari uko twatetse ibiryo bigeretse mbabarira umbwire. Ejo bundi mu rugo natetse ingurube barabura. Ngiye kugenda rero urumva nzane inyama. Nimugoroba uradutekera inyama. Sibyo? Iki gikapu rega kubera ko kimbangamiye ndi kugikoraho ngo numve ubundi. Wajya he? Ese harimo ibiki bitashyira hasi? Kiriya cyumba ukimenye n'igikapu cyawe. Sinzajya kubona igikapu ngo bisa. Reba ubu nimugoroba ndi kukubwira ko guteka inyama turaha dufite abashyitsi. Uzi guteka ifiriti se? Ifiriti y'ibijumba ndayizi. Byose kavuga icyo koko. Umugabo wanjye azajya ahora arya ibijumba. Ngo nuko ari wowe wabitetse ariko ntacyo. Urumva wowe urumva nzajya ngufasha aho bizajya bikunanira sibyo ukabona ariko nanjye nzaba ndi gucungira hafi muri iyi minsi kubera ko ari bwo gitangira akazi nzajya ngucungira hafi kandi urabizi ko urabizi ko nakuguriye imyenda ariko iracyari mu cyumba cyanjye sibyo ntegereje ko umugabo agenda noneho yamara kugenda kandi ninjye uri buyigupime. Nicyo kintu cya mbere cyari kigomba kuba mu rukundo sibyo? Rero ndagushimira cyane sibyo kubera urukundo umpereza keya n'umuntu mwitaho niyo mpamvu rero nanjye ngomba kugushimira ntari kutinda sibyo? Ntabwo njye niyo hagiye umuntu usubiza ibisubizo ntabwo njye ibyo mba mbyitayeho icya mbere ni uko nkunda. Nyine ewa ndagushimira ko ukomeza kugira icyizere ukanyereka ko mwumvira ndagukunda sibyo? Ntabwo nyine kumbwira bakabigira icyizere kiba ari cyose. Urabona se ahantu twagiye atari heza. Ni byiza byatari noneho nahakunze. Kurusha akayaga gahari. Noneho ukuntu hari hashyize nyine hari akayaga kameze neza nyine hari akavuyo karyoshye. Kuvuga rero reka twigire mu nzu tunafate n'akantu sinabwo wabishobora. Inyota ariko ntabwo nshaka gufite inyota. Inyota? Tugende hanze mukorere akantu k'akantu. Nta kibazo. Ntabwo iteye neza. Iriya myenda ndayigupima urukumva ni ipantaro nziza ukuzane n'amakabutura abiri kugira ngo uzajye uhindura usihebwe ntabwo wayizana mu bashyitsi nanjye rega mba mbona bimbangamiye sibyo? Noneho rero uzi nakuguriye noneho. Pe nakuguriye korogate z'i Kigali, ubu nizo uzajya wiboroshesha, uzajya wiboroshesha ku buryo nzajya gutuma ibiryo, amazi, nzajya uri guseka, uzongera kunzanira udaseka, urumva? Kubera ko njyewe narebye isura yawe mbona uberanye no guseka, jya unzanira ibyo kurya uri guseka, uri kumva? Mwaze gute? Oya, wowe ndikubwira ko nakuzaniye korogate z'i Kigali. Korogate? Iyi amenyo agasa umweru. Yari umukezo wagurishaga. Aho manzi wanjye ari mu cyaro, wabwiye ngo ni mu wihe misozi? Rero kubera ntajya ngera no mu cyaro, sinjya amenya ibyaho, nimbanza ari mu Wacu misozi. Neza. Nta korogate ibayo. Nshaka ko kinunu ngiye kugusirimura, reka nkubwire. Ariko ubundi irindi zina ryawe ni irihe? Ngiye kumva kavukire rimbangamiye. Nibyo byonyine. Reka nkubwire rero, sibyo nyine, bariya bakobwa bari kumva nzajya nkwita kavukire na bose ari kumva, ariko nyine ntibazajya baba badahari, uri kumva? Nzajya nkwita chéri, sibyo? Ngo? Nzajya nkwita chéri. Njyewe? Oya nyine, nzajya nkwita chéri, ntabwo mvuze ngo chéri wanjye, nzajya nkwita chéri, sibyo? Chéri wanjye tuzabishyiraho nyuma, wanjye nyine tuzabishyiraho nyuma, ariko ubundi nzajya nkwita chéri, sibyo? Kubera ko kavukire rirambangamira. Naragushije amafaranga i Kigali, ntabwo waje gukundana. Reka nkubwire, uri kumva? Si amafaranga ushaka, sivuga ko imyenda nayikuguriye n'igikapu nakizanye, iki gikapu kugira ngo sinongere kukibona. Urigore ikikapu. Noneho rero nurangiza, numara gukubitamo imyenda myiza, urahita ubona wahindutse. Noneho niba umwita chéri, nawe urahita wumva ubyishimiye. Uramuzi? Mu cyaro The Ben ya Pamela we turamuzi mu cyaro, yararaje. Reka mubwire rero, noneho nimba ubazi, urumva, ngiye kugusimbura nkabo, ujye ufungura televiziyo urebe indirimbo zabo. Oya, ubwiye televiziyo. Kiriya kijyamo abantu kiriya. Ndaje ngushyiremo, uri kureba imirimo wayirangije. Irabura mikeya. Uzi? Yakoze ibyombo. Noneho tuzajya tunareba amafilime, sibyo? Nawe. Tuzajya tunareba amafilime. Uriya nawe aba yagiye ku kazi, maze tukazana ikiganiro ngo databuze uriya koze kazi, tukagenda umuzanye ute? Araguhemba ariya mafaranga mwavuganye? Noneho ugiye kuyakuba kabiri, ujye nkugurira n'imyenda. Hari imyenda yari yakugurira? Ehe, niyo wazanye yonyine. Ariko hari myinshi yo mu cyaro. Niyo mpamvu yigendana se. Reka, ibi byose ni ubutsafu, uri kumva? Ni ubutsafu, uragenda ubishyire hariya n'icyo gikapu byose ubijugunye, kuko ugiye kwambara nka The Ben. The Ben. Yego. Arashegera Pamela. Ubundi wari wamubona. Noneho tuzajya duhita twifotoza. Ubundi reka mwereke ukuntu nyine i Kigali bifotoza. Nyine ni ukukwereka ukuntu i Kigali babigenza. Ehe, uri kubona, wabonye nyine The Ben, Pamela azi. Ehe, kuriya. Bogari. Uretse Bogari. Ehe, nawe rero niko ugiye kubigenza. Noneho nzajya nza ngiye nko kujya mu kazi mu gitondo, unzaniye inkweto, wambaye neza, ariko waniboroshe. Oya, ariko oya, ntukajya useka gutyo nyine, wowe jya useka ukuntu, sibyo? Nawe uzaba umusitari, nakubonye uzaba umusitari. Ni wowe wanjye bose yankorera, nzaba ukoze nkawe. Umva mbese, ako kutagikuramo n'amarinete ngo ndebe ku maso. Ariyo bayita shirutete. Niko abandi bayita. Iyi niyo bakayita shingarazi. Ibyo byose rero ugiye kubishyira hasi, uri kumva? Ndashaka. Wowe ibyo wabonye kuri The Ben nibyo byawe, nibyo ugiye kubiguha. Ariya mafaranga ya bose nzayakuba kabiri, uri kumva? Kubera yuko hari igihe ntinda kuva ku kazi, sibyo? Nzajya nsanga uri kunsasira mu cyumba, urumva? Nzajya nsanga uri kunsasira. Yego, sibyo? Noneho ubundi nzajya guhemba neza. Ageze ngo baranguriye imyenda. Ehe. Rwanda mu cyumweru nawe. Noneho zisa n'izanjye. Ako reka nkubwire, uzi ko nzajya kumutembereza mu mujyi? Kavukiwe, nakubwiye yuko imbere yanjye nta kibazo ugomba kugira, uri kumva? Agiye kubona ibisubizo. Icara subira uko mwari mumeze. Icara hariya. Wa mugore we jya wumva, icara hariya. Icara aho wari wicaye. Icara aho wari wicaye. Icara pozisiyo iyo wari urimo egera hariya aho wari wegereye. Kuriya asanzwe umeze, reka ibyo bikapu nawe ugira vuba. Reka ibyo bikapu wanjye ugira ngo ndavuze gusubira aho wari wicaye vuba. Uko wari wicaye, ongera umufate. Ongera ziba. Ongera umufate. Ariko ubundi ugira ubwenge, baraburashe, ufite ikihe kibazo wowe? Ufite ikibazo wantaye? Nande kumupangira iby'akazi. Umupangira umukarisa. Bamfata rero n'ubu. Reka nkubwire wa mugore we. Sibyo? Naje muri runo uko unkeneye. Ariko ndabona neza ko utangiye kumpaga. Sibyo? Utangiye kuryamana n'abakozi. Nandi kumubwira iby'akazi. Ntabwo ejo bundi mu cyaro ejo bundi. Gusa ubundi yagufasha iki? Uretse ejo bundi hagere agutere ndayitere n'umwana wawe. Sibyo se? Iby'akazi ibyo nta birimo yewe. Ariko barabivuze barambwiye. Ase ubundi amakuru yose wowe wazanye umukozi ntiwamupangira ibyo gukora, uzi ko dufite abashyitsi nimugoroba ntarindi kumubwira ibyo ari gukora. Ariko ubundi uretse nkubaze, ubona twavugana iki? Urumva ugifite ibintu byo kumbwira wowe? Njyewe mfite kwiregura. Wiregura cyangwa hari icyo? Sinandi kukubwira ibyo uteka. Reka tujye ko ngera ndi kukubeshyera, sibyo? Reka tujye ko ngera ndi kukubeshyera, barakubeshyera. Uvundi iki gikozi kimbeshyera wagikuye. Okay. Nta kibazo. Reka usigire urugo rwawe. Ntabwo wabikora, ntabwo bari kubikora. Ukamubwira uko byagenze, mbabarira ugaruke umubwire uko byagenze, nanjye kumubwira ibyari buteka. Sibyo, ugaruka mubwire. Nta kintu ufite cyo kumva. Genda uriya ni umugabo wawe turi kuvugana, uri kumva neza. Uyu ni umugabo wawe w'amategeko. Ni ukuri ntabwo ari umugabo wanjye ariko. Reka nkubwire. Ndaje ahasigaye tuzahurira mu mategeko. Sibyo? So twasinye. Niho tuzongera gusinyurira. Nta kibazo. Komeza gahunda zawe uko wazitangiye. Kandi uzikomeze, sibyo? Uzisanga ibyo wateguye byose. Umve nkubwire rwose nanapfukama kuko nkubwiza ukuri. Njye nandi kumuha gahunda yo guteka. Amajerekani. Twavuga umve ndi kumugamba de anaguterera ipasi mu gitondo nta kindi kintu twavuga. Uramutsa kuri urabona navuga ni kimwe. So ushobora kuba utazi agaciro ufitiye. Ushobora kuba utazi icyo ufasha bari abana bawe. Kuri ya standard bariho. Sibyo? Umukuru niye sinamweshije akazi. Sawa, reka nigendere. Akumve nkubwire. Umve nkubwire mbere yo kugenda. Mbwira. Utarinjira aha twararyaga, utarinjira aha twaranywa. Twaranambaraga. Kira kitu kabatera. Bareka n'utwawe utagira icyo usiga. Tuduhurire mu mategeko. Ihutira naguherekeze. Andebera ati ubundi se yazanye icyawo ngaho ari kurata. Nagiye namwirukanye n'ibyo byose, ahubwo aho yari ari niwe uhari. Ikibazo ufite ni ikihe? Humura, urumva n'ubundi yari anatubangamiye cyane, ambangamiraga. Wowe uhari niwe nabibonaga cyane, ambangamiraga, nashakaga kuguhamagara ngo twiganire, nikangakishe noneho cyagiye nsize nanafunze igipangu none urumva, ahubwo iki gikapu noneho ukijyane mu cyumba cyanjye, abazakibika mu cyumba cyanjye ko atazagaruka se, ntabwo azagaruka nyine ngwino njye kuhakurika mu cyumba cyanjye. Ntabwo nawe waje reka kwigira gutyo. Wenda kwibikiye, genda usubire mu mirimo yawe. Wenda kwibikiye, uwari umbangamiye yagiye. Basi. Katsira na nimero yacyo kitazongera no kumpamagara. Ndebera. Mbega amagambo. Nta n'ibyo ntashaka. Umva ndagusibye burundu uzangarukire mu buzima. Ayo mategeko urata aho ngaho ubundi se wazanye icyanga. Si ukorera kwawe uzaze tujya.